amahoro ya Kristo abane namwe bene data nshuti z'umusaraba bakunzi b'umwami wacu Yesu Kristo twongeye kubasohoza tubifuriza umugisha w'Imana turashimira Imana iduhaye ijambo kandi kugira ngo turiganire Imana ihabwe icyubahiro mu isomo rya mbere twari twasomye Matayo 28:12 kugera kuri 15 kandi ni naho tukiri twabonye muri iryo somo rya mbere ko ubw'umwami wacu Yesu Kristo yari mu isi yarwanyijwe n'ingoma y'Abaroma ari nayo ngoma yari itwaye Isirayeli muri kiriya gihe mu buryo bwa gikoroni hanyuma byorohera ingoma ya Roma kurwanya Yesu kuko n'abatambyi bakuru nabo donc bambikanye impeta n'ingoma ya Roma basezerana gukorana kugira ngo barwanye umwami Yesu. Bibiliya itubwira ko ndetse n'abataravugaga rumwe kubwo kugira ngo barwanye Yesu bemeye kuvuga rumwe kugira ngo barwanye Yesu. Pilato utarumvikanaga na bamwe mu batambyi bakuru, Pilato utarumvikanaga na Herode, Pilato utarumvikanaga n'abatware bamwe na bamwe yemeye kumvikana nabo kubwo kurwanya umwami wacu Yesu. Deka iri somo turikomeze dushaka kugaragaza ibindi bikorwa byagiye biba. Twasoje iyo nyigisho ya mbere tubonye ko abasirikari bari bahawe itegeko ryo kurinda umwami Yesu ngo atazuka byabaye iby'ubusa. Ntabwo babigizemo uruhare kugira ngo azuke. Imbaraga ziyamuzuye mu bapfuye zari imbaraga z'Imana. Ngo umucyo warababonekeye, ngo ibitare birameneka, ngo igituro kirakingurwa, ngo ibyo babibonye, ngo bahinda imishyitsi bagwa igihumure bamera nk'abapfuye. Turashimira Imana yazuye Kristo kugira ngo bitubere ibyiringiro by'ubwiza, bitubere ibyiringiro by'igitsikamutima by'uko izazurana nawe abari muri we bose, abamwizera bose. Imana ihabwe icyubahiro. Ni imfura mu bapfuye bakazuka, ni imfura yo kuzuka. Yatubanjirije mu rupfu kugira ngo ubwo yazutse natwe tubaneho nawe kandi tugire ibyo byiringiro by'uko urupfu rutazaduherana. Bibiliya iratubwira ngo yasogongereye bose urupfu, yadusogongereye urupfu. Nahimbazwe ahabwe icyubahiro. Muri we urupfu rwamburwa ijambo, rwamburwa urubori, urupfu rukurwa amenyo muri Kristo Yesu kugira ngo abamwizera babeho batarutinya. Yatubatuye muri ubwo bubata bwarwo ngo guhora mu bwoba batarutinya. Ahabwe icyubahiro. Aba basirikari bamaze kubonekerwa n'uwo mucyo rero, Bibiliya iratubwira ngo nuko biza kumenyekana yuko nyine donc barabivuze ko biri kose bari bahaye akazi ko kumurinda, babahaye ayo makuru. Arabwira ati rero umuntu yazutse, twabirebaga yazutse, abatekereza uko byabagendekeye. Ariko muri Matayo 28:13 ngo babagira inama ngo mujye muvuga yuko abigishwa be baje nijoro bakamwiba musinziriye. Ariko ni igitangaza, abantu bashaka guhisha ibimenyetso. Urumva ingoma ya Roma ifatanije n'ubutambyi bw'icyo gihe ntiyashatse ko Kristo avuga ubutumwa bwiza. Birabananira arabuvuga, bamaze kumwica ntibashatse ko azuka, birabananira arazuka. Noneho bakoresheje ikindi kinyoma bati noneho nimuhishe ko yazutse, muvuge ko bamwibye, ntimuvuge ko yazutse. Ikintu gitangaje, aba basirikari ngo bakiriye ibyo biguzi, ngo babaguriye ibiguzi byinshi, barababwira ngo bazabakiza amakuba, barababwira ngo bazabakiza rwose, muramenye ntimuvuge ko yazutse. Ngo nuko basirikari bijyanira izo feza ngo babigenze uko bohejwe. Ariko ngo inkuru yamamara, none ko babigenjeje uko bohejwe, iyo nkuru yamamara iti uko biri kose nubwo hari abandi Kristo yabonekeye, iyi nkuru y'uko abasirikari baguriwe yagiye ite?
ko wumva babwiye ngo ntimubivuge. None twabimenye dute? Abantu babimenye gute? Nuko bano bagabo nubwo ibiguzi babiguriwe, nubwo amafaranga bayahawe, ariko byarabananiye guhisha iyo nkuru, byarabananiye kwiyumanganya. Kubera umuco ubundi, impamvu abantu biyumanganya bigapfunda ni uko batahuye na Yesu. Umuntu wahuye na Yesu by'ukuri ntushobora kwiyumanganya. Iki ni cyo kintu cya kabiri nari nabasezeranije nzababwira cyabaye kuri aba bagabo b'abasirikari bari bamurinze. Icya mbere cyabayeho twakibonye mu iryo somo rya mbere, twabonye ko ngo baviriwe n'umucyo. Uwo mucyo utuma bamubona uko azutse, bagwa igihumure. Ubwo kugwa igihumure, amashyagaga yahise abavamo, igisirikare cyarabarekuye. Ubwiyemezi bwose bwahise bugwa hasi. Reba nawe, umuntu wari umusirikare ukomeye, warumye imbunda, watojwe kubagwa hasi, akagwa igihumure, agahungabana kamera nk'upfuye kandi ntawe umurashe. Ari umucyo gusa uzukanye na Kristo mu gituro. Uwo mucyo wonyine ngo bawubonye itare bimenetse. Imana ishimwe ngo bahise bagwa nk'abapfuye. Uko kuba barabonye uwo mucyo rero byatumye n'ubwo ibyo biguzi babihawe kwiyumanganya ngo be kuvuga iyo nkuru byarabananiye. Barazifashe ifeza nyinshi, barazifashe biguzi, barabyakiriye, ariko ngo guhisha iyo nkuru birabananira. Niyo mpamvu yamamaye, barabivuze, barayatwaye, ariko barabivuga. Baravuga terega, ntabwo twabona uko twiyumanganya, ntabwo twabona uko duhisha ibi bintu. Yazutse nubwo batuguriye, nubwo batubwiye ngo ntitubivuge, ariko yazutse, twamwiboneye. Uburyo yazutse, uburyo yaje ameze, uburyo yasohotsemo ameze, uburyo yasaga, umucyo wadutamuriye, umucyo wadukubise, bati ni umwana w'Imana yazutse. Barabihamya, barabivuga ngo iyo nkuru iramamara, biranagaragara, biranamamara, biramenyekana ko baguriwe ngo be kubivuga, ariko uko yazutse. Imana ishimwe. Reka mbabwire bene data, impamvu bakugurira, impamvu isi kugurira bigatuma utabaho ubuzima bwo guhamya Yesu, ni uko utabonye umucyo we azuka. Umuntu wahishuriwe urupfu rwa Kristo akavigwa n'umucyo ahuye na Yesu, nta kintu isi yakugurira ngo gitume uceceka we kumuvuga. Nta kintu isi yaguha ngo gitume uceceka we guhamya Yesu. Waramwiboneye, waramuhishuriwe. Pawulo isi yari yaramuhaye akazi, yirirwa arenganya aba itorero, arenganya abana b'Imana, arenganya abavuga iryo zina, arenganya abahamya Kristo wapfuye akazuka. Ariko ngo igihe kimwe Kristo aramwihishurira ngo yumvishe iryo jwi, ngo amukoze ku maso, Pawulo ahumye yituye hasi, ahagurutse akabakaba arindagira buriya akora, intege ziracika, amavara komangana. Pawulo yitura hasi nk'upfuye, aturinde mwami nkakwizera. Aravuga ati ndi Yesu uwurenganya. Ahita muhindurira mesaje, aravuga ngo genda hindura, nubwo wari ugiye kurenganya hindura ugenda utagiye kurenganya. Shyira inkota mu rwubati, subiza abasirikari iyo baturutse mu kazi kabo bari baguherekeje, genda ugende uragera hanaha, winjire mu rugo rw'uwitwa Ananiya, winjiremo agusengere, kuko ugiye gutangira kumpamya. Pawulo ako kanya ahita ahindura, nta kuvuga ngo reka manze njye gusezera mu kazi, nta kuvuga ngo reka manze njye kubwira abari bantumye, yahise ahaguruka aragenda. Ananiya aramusengera, yinjira mu buzima bwo gutegurwa no gutunganywa, ajya kubwiriza ubutumwa bwiza. Akajya ngo agenda avuga ngo abantu bakava ngo ni wa Pawulo ngo ari kugenda abwiriza iby'ubuto ngo iby'idini yarwanyaga kera. Duko rero ntabwo ushobora, hari aho intumwa zageze ngo barazibwira ngo ntimwongere na rimwe kubwiriza muvuga muri iryo zina. Baravuga ngo ntimwireke ngo mwongere.
bakoresha ijambo rimwe baravuga ngo bo ntacyo niba bikwiriye ko twumvira abantu kuruta imana muhitemo ariko twebwe icyo tuzi icyo ntitwakwirengagiza kuvuga ibyo twiboneye n'amaso ntitwakwirengagiza kuvuga ibyo twirebeye mu yandi magambo impamvu isi ikugurira yakugurira bigatuma ubaho ubuzima budahamya Yesu nuko utigeze umubona nuko utigeze umuhishurirwa nuko mu mutima wawe atigeze akwiyereka nuko utaramuva ntabwo murahura ariko ubundi wahuye na Yesu ukamusobanukirwa ukamwumva ukamuviva akaba mu buzima bwawe ibyubahiro byose biramanuka amashuri wize nta impamvu amashuri akikubuza kuvuga Yesu nk'uko ari impamvu amafaranga bibutse ko bene data hari ibintu byinshi satani aduha ameze nk'uduha ibiguzi ngo tutavuga Yesu iyi trike Roma igisirikare cya Roma cyakoresheje cyangwa se politike yari iriho yarwanyije Yesu abishe Yesu ntabwo byarangiriye ku kumwica gusa ngo birangire anazutse urumva bakomeje kumukurikiza ibiguzi ahambwe mu gituro bamukurikije abasirikare azutse bashyiraho ibiguzi ngo mwe kwemera ko yazutse yewe abasirikare babivuze n'intumwa zibivuze bati mwikwigisha muvuga ko yazutse kuko bumvaga ari igisebo k'uwo bishe bakamubamba yazutse bumvaga ibyo bakoza bibaye impfabuzi bati nibivuga bashyiraho ngo ibiguzi byinshi abasirikare barabifata ariko inkuru barayivuga abagore nabo babimenye bagaca hirya bakavuga intumwa zabimenye zigaca hirya zikavuga inkuru kuyihisha birabananira ariko stiri n'uyu munsi tuzakomeza kugenda tubona trike zitandukanye abarwanya Yesu umwanzi urwanya ubutumwa bwiza yagiye akomeza gukoresha zigenda zifatana n'iki gihe muri zo reka mvuge n'izi z'ibi biguzi n'uyu munsi biratangwa iki kiguzi satani atanga kugira ngo udahamya Yesu agihana n'iki gihe akakwicaza muri pozisiyo imeze nk'igupfuka umuntu ntacyo ataguha ariko ngo ubeho ubuzima budahamya Yesu misiyo zo hanze yaziguha amafaranga yayaguha akisuka igikundiro n'icyubahiro yakiguha muri mu nzego zikomeye zaba iz'abikorera iza politike iz'ubucamanza iz'uburyo bwose mu nzego zose mu tuzi dutandukanye twose muri business zitandukanye hose ntaho satani atagufasha kugera agambiriye kugucecekesha akaguha ruswa yo guceceka kugira ngo udahamye urupfu rwa Yesu niyo mpamvu ujye kubona ukabona ibintu byose ubona bizaba ari ibisa n'umugisha byaba ari ibisa n'ibyo wasengeye ariko niba ubigeramo bikagupfuka umunwa bikakuzanira kurimbuka bikagupfuka umunwa ntuhamye Yesu ujye umenya ngo ni ibiguzi siri kukugurira ngo udahamya ko yapfuye ko yazutse mbere warabihamyaga ukanabyatura ukanasenga ukanakomera ukanabaho ubuzima anezezwa nabwo ariko uyu munsi urayafite amafaranga nibyo uragafite akazi nibyo utuye aheza nibyo ugenda wicaye nibyo ariko nubwo ibyo byose wabigezeho ni ibiguzi bimeze nk'ibyagupfutse umunwa ahantu uri ubona kuvuga Yesu abo mu bana ntibakumva na Yesu aho ukorera ntibakumva na Yesu aho ugenda kenshi ntibakumva na Yesu mu cyubahiro ufite usigaye utinya kuvuga Yesu hari abantu nzi hari umuntu twigeze tuganira ndamuzanira ariko kumva uhera uhanura rwose ukuzura umwuka wera ugahanura uri mu mwuka wera ukabwira abantu ngo nimwumve uko Uwiteka Imana ivuze wuzura umwuka wera ugahanura uyu munsi nkaba mbona reka da niyo umuntu ahanuye ubifata nk'amahanga nk'ibinyamahanga byakugendekeye bite ngo hari pozisiyo umuntu ageramo
wakajya hanurira mu ijambo gusa. Ijambo se ryo nibura uri hanuriramo. Ngo hari pozisiyo umuntu ageramo ngo akajya ngo guhanura akabirekera abakiri batoya. Impano z'Imana, Imana yazigeneye abakiri bato cyangwa Imana yazigeneye abana bayo. Impano z'Imana, gusenga Imana yabigeneye abakiri bato bakiri kuri bwa buzima bwo gusenga basaba Imana ngo ibahe, gutitiriza kubana n'Imana, kurira itorero, kurira umurimo Imana yabigeneye abatagira akazi batafite ukuntu bababaye bashonje, nibyo Imana ntabwo Imana yabigeneye. Ahubwo hari igihe tugeramo Satani akaduha ibiguzi kugira ngo tutavuga Yesu. Satani akaduha ibiguzi, ashobora kuguha ibiguzi by'icyubahiro, ashobora kuguha ibiguzi by'akazi, ashobora kuguha ibiguzi bya pozisiyo ugiyemo, ashobora kuguha ibiguzi by'inshuti by'abantu mukorana, akakuzanira ibintu byinshi bikubwira ngo bibane, bigumane, ba mu buzima bwiza, ariko reka gukomeza gutanga ubuhamya bw'aho Yesu yagukuye. Reka gutanga ubuhamya bwo kuvuga ko yapfuye akazuka. Baho ba mu idini, ugire pozisiyo utanga, ukomere, ugire n'icyubahiro. Ariko ntugahaguruke ijana ku ijana ngo uvuge ibi n'ibi yagukishije, uvuge aha n'aha yagukuye. Ibiguzi by'uburyo butandukanye bibuza abantu kuvuga Yesu. Ariko ngo abasirikari kuko bari bamwiboneye, ibiguzi barabifashe, ariko inkuru iramenyekana, baranga barabivuga. Hari n'abigisha mu minsi yashize ubanza, hari uwo bita Kibaho, bahabwaga ibiguzi ngo bakamubwira ngo ikintu kivuge hano ntibagikunda, ukamuha ibiguzi ngo iki cyo kivuge n'aha uherekeze werekeza. Ariko hari ubanza ari ibya kera, ubanza ubita Kibaho, ariko wenda n'ubu hari aho bikiba. Guhabwa ibiguzi kugira ngo we kuvuga Yesu, guhabwa ibiguzi kugira ngo uvuge ibyo abantu bashaka, guhabwa ibiguzi ukabaho ubuzima budahamya Kristo. Kandi ijambo riravuga ngo ubutumwa isi ikwiriye kubwirwa abantu bose babwiwe, ni ubutumwa Yesu yabwiye abigishwa be. Aravuga ngo kuko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye gukorerwa amahanga yose mu izina rye, bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rya Kristo, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Ngo nimwe bagabo bibi, ariko isi ikaguha ibiguzi kugira ngo utabihamye. Isi ikaguha ibiguzi, idini rikaguha ibiguzi, pozisiyo ikaguha ibiguzi, icyubahiro kikaguha ibiguzi, imyaka y'ubukuru ikaguha ibiguzi, umuryango utuyemo ukaguha ibiguzi, karitsiye wagiye guturamo ikaguha ibiguzi, ukabaho udashobora kubihamya kubera urwego runaka rwaguhaye ibiguzi. Reka nkubwire mwene data, aba basirikari kuko bari bamuhishuriwe ngo baravuze ngo reka ntabwo twabiceceka ngo bakire ibyo biguzi, ariko iyo nkuru iramenyekana byaravuzwe. Nawe ukwiriye kuvuga ngo uwo Yesu nabonye, uwo niboneye, nacecekane, nabura nte kubaho ubuzima bwe, natinya kumuhamya nte, kuko umuntu utinya kumuhamya na Kristo ntazamuhamya. Yitirike, reka tuyiveho hanyuma dukomeze n'ibindi bikorwa byagiye biba kugeza ndetse no kuri Pentecote nyirizina. Imana nibagire neza, Imana ibuzize umwuka wera, mugire ibihe byiza kandi mukomeze mugubwe neza mu ijambo ry'Imana. Amen.